kugira just bakubone yuko wabaye mwiza yego da ese reka nkubwire ninde wakubwiye yuko urukundo rubaho mu kwigira uko utari ko ninde wakubwiye ko umuntu azagukundira icyo utari cyo oya ese niba utanumva nta n'ubwubasha kureba kubera yuko ntawe ukwitayeho ese ubundi ndi kwibaza kuki mwigira bo mutari bo men iyambarira akajipo kawe gashya kuko ahantu tuba tugiye ari ababyeyi kandi we wifata ugafata umuntu ukuruta ukavuga ngo kiriya gitekereza gutya kiriya cyamvuze gutya uri igicucu koze bano baratubyaye bazi ubuzima banyuzemo bafite experience irenze yawe ucuro magana rero wowe wifata ugafata umubyeyi uwo ari we wese niyo yaba atari mama wawe ukavana ijambo mu kanwa rimuvuga nabi so stupid kubera yuko imvune z'aba bantu izo zituma tubaba ngaba izo zituma twicara hano tukavuga izo zituma tugenda bakavuga ngo dore izina ry'uriye izo zituma baguhamagara mu izina izo zituma wowe witwa uwo nguriwe ngo bambyariye iki Jesus ngiye utambyara Jesus hakubwuza iryo jambo ukaraza ururimi rwawe inshuro esheshatu ikintu risobanuye ngiye ureka kumbyara ese mutekereza gute ese wari wegera umuntu wabuze umubyeyi ngo wumva agahinda aba afite mani murekere ibitekerezo biciye bugufi kubera yuko ibyo wigira ni iminsi mike isika kwambika agatebo utazigera wiyambura ngo uyu nguyu arasa nabi uriya mwana ni imbobo atekereza nabi asa nabi ninjye mvuga ibintu ndakaye cyangwa se mbabaye ntukajye ubifata nkaho se ndi hano kugira ngo mwifungeho cyangwa se nkwereke ko ndi umunyabwenge cyangwa se nkwereke ko hari icyo ndi cyo inzozi zanjye ziryamyemo hano inzozi zanjye ziryamyemo hano rero ntabwo mfite kuza kugira ngo nkwereke ko izo nzozi zanjye zirenze ubuzima bwawe so umuntu uwo ari we wese afite ubuzima yanyuzemo ushobora kumwibutsa yuko hari ubundi buzima yabona akagera akabona ni nk'amazi ari kubamo ugafata umwanya ukaza muri komenti zanjye ukanuka uriyemera uragacyo ukangira akantu ugiye urarakaye no wirakara my dear cause iyo bavuze ikintu kikakubabaza kiba cyafekse mind yawe ugasanga ni ukuri wasanga ari ukuri kikakwafekta ubundi ukababara so why not niba utababajwe n'ibyo bakubwiye ugomba kujya hariya ukarakarira abantu ugahita uhinduka dayimoni mu bantu ukaba watukana ukitesha agaciro mu bantu usibye kumva ngo just kandi icyo utazi men twariye umwanda badututse byinshi batuvuzeho byinshi batwise ibyo tutari byo batwise ibyo turi byo nta kindi kintu gisigaye nyine igisigaye cyose gisigaye inyuma y'ibyo twabonye it's a experience ndetse iyo experience nayo niza izaza isanga twarayiteguye uko twabaye muri byinshi manji rero stop talk nonsense hello love and haters this is Derek again sinzi ukuntu wenda nabivuga gusa first of all sorry kuba naheruka kubaha video I have a problem, Justin, nuko nyine hari ikibazo nagize gusa right now I think byose nyine birashoboka but right now reka mbabwire ngo nizere ko meze neza abankunda ndetse n'abatankunda uyu munsi nje kugira ngo tuvuge ku ijambo rivuga ngo hari icyo ndicyo mu buzima maze kubona abantu benshi nagiye mpura nabo nshobora nko kubakorera mistake just one mistake agahita ambwira ngo nguze icyo ndicyo so uri icyo urinde ntacyo uricyo icyo uricyo nanjye icyo ndicyo there is no meaning
just kubundeba nkubwira ikintu ukabona ndi umwana muti imbere y'amaso yawe ukabona nacyo nakubwira ucyumve akakana ibintu kabivanye ibintu gatekereza kabikuramo niba utekereza gutyo you're so stupid for what umuntu niba kubwiye ibintu nukajya uhite wumva ko yigize kaza ubwenge ahubwo ntaguzi muri story y'ubuzima bwe afite experience inganute nuzu kambwira ngo inyama ziraryoha kandi nge nazirya nzumva ibyo uri kumbwira ari ubucucu gusa icyo nzirinda kubikubwira ko ari ubucucu kubera yuko wiyuziriye zirakuryohera so guys think before to talk because there is no meaning muri iyi si ushobora guhumura ngo umubwire ngo dore ndi iki ngiki kubera yuko iyi si tuganisha aho tutazi iyi si twerekeza aho tutazi uyu munsi uri iki uyu munsi uri iki ntuzigere umbwira muri iyi si ngo uze umagarare imandi nonyize umbwire ngo hari icyo ndi cyo icyo uri cyo kiri mu maboko yawe ndetse no mu mutima wawe nanjye rero hari icyo ndi cyo gusa kubera iyi si itari kunyemerera kukigeraho kiri mu mutima wanjye ndetse kizagumamo gusa nibivana yuko nanjye hari icyo natekereje ko nzaba cyo so wige imbere y'umuntu rero ngo nurangize umubwire ngo hari icyo ndi cyo uri igiki icyo uri cyo kiri mu mutima wawe nawe hari icyo afite ashaka kuba cyo gusa kubera iyi si itari kubimworohera biracyagoranye ntago ari kukibona